Haleluya. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Glory be to God. Ngiye gushima Imana I thank God today. ko yatwongera uno munsi. He has given us yet another day. Hari benshi batagira ubwo buntu. There are many that have not got that grace, Ariko twebwe twabugiriwe. but today we are here. Imana ihabwe icyubahiro. Glory be to God. Nashimye Imana ko mu minsi itambutse ntashoboye kuza kubw'umugambi wa Satani, ariko Imana twamenye irakomeye kandi yaranesheje. I thank God because He has fought for me. The past days I was not able to come. Satan fought, but the Lord delivered me. Bene data Imana yacu irakomeye. Brethren, our God is a mighty God. Nimuyiringiye. Believe in Him. Nimuyiringire. Believe in Him. Mu gihe tucyambaye umubiri, When we are still in the flesh, mu gihe tugihumeka umwuka w'abazima, so long as we are still breathing the flesh of the living, no kuba yaratumurikiye kuko hari benshi bakigendera mu mwijima. the Lord has been light to us, but there are so many that are still walking in darkness. Imana ishimwe. The Lord be praised. Tujye kureba ijambo We are going to look at the word of God. Imana yashyize ku rurimi. The word has put on my tongue. Umutwe uravuga itandukaniro ryo kwiringira Imana no kwiringira abana b'isi cyangwa abana b'abantu. The headline says the difference between trusting in God and trusting in the people of the world. Imana ihabwe icyubahiro. Turarisanga muri Yesaya. Glory be to God. The word is in Isaiah. Igice cya 48. Chapter 48. Ku murongo wa 17 kugeza kuri 19. Verse 17 to verse 19. Ainsi parle l'Éternel, ton Rédempteur, le Saint d'Israël. Moi, l'Éternel, ton Dieu, je t'instruis pour ton bien, je te conduis dans la voie que tu dois suivre. Ô 48, 17 kugeza kuri 19. Yeah. Yesaya 48 umurongo wa 17 kugeza kuri 19. Isaiah chapter 48, verse 17 to 19. Ainsi parle l'Éternel, ton Rédempteur, le Saint d'Israël. Moi, l'Éternel, ton Dieu, je t'instruis pour ton bien, je te conduis dans la voie que tu dois suivre. Oh, si tu étais attentif à mes commandements, ton bien-être serait comme un fleuve, et ton bonheur comme les flots de la mer. Ta postérité serait comme le sable, et les fruits de tes entrailles comme les grains de sable. Ton nom serait point effacé, anéanti devant moi. Amen. Amen. Nguwiteka umucunguzi wawe, uwera wa Isirayeli aravuga ati: ni njyewe Uwiteka Imana yawe ikwigisha ibikugirira umumaro, ikakujya imbere mu nzira ukwiriye kunyuramo. Haleluya. Amen. Thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord your God, who teaches you to profit, who leads you by the way you should go. Bene data, niba tuyoborwa n'Imana, tureke Imana itwiyigishirize. Haleluya. Niyo izi ibyiza tugomba kunyuramo kugira ngo tubashe kuyubaha. Haleluya. Amen. Brethren, if we are led by the Lord, let us allow Him to teach us the way to go, because He knows the way we should take and how far we can go. Reka inzira zawe Uwiteka azikuyoboremo. Let the Lord lead your ways. Reka ibyo ukora byose Uwiteka akujya imbere, kuko hari imbere niwe uhabona. Let the Lord lead your way. Let Him take the lead, because He sees better. He sees ahead more than you can see.
ijambo riratubwira ngo niba tuyoborwa, niba dushaka, niba dushobora kuyoborwa n'Imana, tureke Imana itwigishirize kandi tureke itwereke inzira tugomba kunyuramo. Haleluya. The word has told us that if we want to be led by God, we have to allow Him to teach us and show us the way. Imana idufashe. The Lord help us. Aha ntaho bihure n'ubwenge bw'isi bene data. This has nothing to do with. Ushobora kuba ufite masters cyangwa ufite doctora. This has nothing to do with the knowledge of the world, irrespective of whether you have a master's or a doctorate. N'izindi diplome tubona hano muri iyi si. And all the other diplomas that we have here in the world. Ariko Imana irakubwira ko ibyo ngibyo ntaho bizakugeza. But the Lord is saying this will not take you anywhere. Ngo reke ikwigishirize ibizakugirira umumaro. The Lord is telling you to let Him teach you what will profit you. Ikujya imbere mu byo wahisemo gukora kugira ngo ubashe kuzagubwa neza cyangwa se ushobore kuzabibamo neza. So that you may reach a certain good point and in a good way. Ku murongo wa 18 baravuga bati iyaba warumvise amategeko yanjye uba waragize amahoro ameze nk'uruzi, gukiranuka kwawe kuba kwarabaye nk'umuraba w'inyanja, ngo kandi urubyaro rwawe rukangana n'umusenyi, n'abava mu nda yawe bakamera nk'imonyi yawo, izina ryawe ntiryakwibagirana kandi ntiryarimbuka ngo ribure imbere y'Imana. Amen. Hallelujah. Verse 18 reads that, "Oh, that you had heeded my commandments, then your peace would have been like a river, and your righteousness like the waves of the sea. Your descendants also would have been like the sand, and the offspring of your body like the grains of sand. His name would not have been cut off, nor destroyed from me." Uyu niwo mumaro wo kuyoborwa n'Imana. Nababwiye ko tugiye kureba itandukaniro ryo kuyoborwa n'Imana cyangwa se no kuyoborwa n'abisi, cyangwa se umumaro wo kumenya Imana cyangwa se kumenya abana b'abantu. Haleluya. Imana ikubwiye ngo kubwo wemeye ko ikwigishiriza ikakujya imbere, ukayemera ko mu nzira zayo ariyo ikujya imbere, ngo izina ryawe ngo ntirizabura imbere yayo. Haleluya. Amen. This is the difference between allowing God to teach you, leading your way, because your blessings even reach to your descendants and they are multiplied, and it's better to allow Him to teach you because He knows where you are going better than you can see yourself. Imana idufashe kandi tugirire neza. Amen. Hari ibintu nabonyemo bitatu byadufasha mu rugendo kubwo twemeye kuyoborwa n'Imana. There are 3 things I have noted in this verse that can, when we choose to be led by God. Ndahera ku bintu bibiri Imana iri kudusaba. I will begin with 2 things that God is asking from us. Icyambere nuko utureka ikatwigisha inzira twigisha ibitugirira umumaro. The first is for us to allow Him to teach us what is profitable to us. Icya kabiri nuko wemera ko Imana ikwereka inzira ugomba kunyuramo. The second is for you to allow God to show you the path you should take. Ibindi bintu bitatu bizatugirira umumaro kubwo kwiringira Imana cyangwa kubwo kuyoborwa n'Imana cyangwa kubwo kuyoborwa n'Imana cyangwa se ubugombe bw'Imana. And 3 more things that will be beneficial to us because we have allowed God to teach us and to guide us. Urubyaro rwacu ruzagwira kuri iyi si, nicyo cyambere. Our children will multiply on this earth. That's the first one. Icya kabiri nuko tuzaba amahoro. The second, we shall live in peace. Icya gatatu nuko izina ryacu ritazabura imbere y'Imana. And the third is that our name will never be cut off from before God. Imana itugirire neza. The Lord bless us. Imana kandi twambika imbaraga zo kugira ngo tubashe kuyumvira kugira ngo itwigishe. And may the Lord strengthen us so that we can
be able to listen to him and his teachings to us. ntabwo byoroshye ariko dushobozwa nayo. It is not easy, but the Lord is the one who enables us. ushobora kwibaza, umuntu akakubaza ngo ni iki cyatumye wemera ubugombe bw'Imana, cyangwa se ni iki cyatumye wemera kuyoborwa n'Imana? Someone can ask you what prompted you to accept the will of God or to be led by God. Tugiye kureba ibimenyetso bituma duha icyubahiro Imana yacu. We are going to look at the facts that lead us to give glory to our God. Tugiye kureba ibimenyetso byerekana gukomera kw'Imana yacu. We are going to look at facts that reveal the strength of our God. Imana itugirire neza. The Lord Reka help us. dusubire inyuma gatoya muri Ezayi ku gice cya 40, turasoma umurongo wa 12. We are looking, going a little back on chapter 40 of Isaiah, verse 12, Tugeze ku murongo wa 14. up to verse 14. Ibi ni ibimenyetso byerekana gukomera kw'Imana twemeye kuyoborwa nayo. Haleluya. Amen. Utazagira umuntu avuga ngo wishingikirije iki? In this verse we shall see the facts revealing the strength of our God, so that you can also be a testimony to it. And if you are asked what you are leaning on, what is your strength? Ibyo bimenyetso ntabwo bisabwa ko pastor abikwigisha. Haleluya. And those facts, it doesn't need the pastor to teach us about them. Ntabwo ukeneye n'ukundi umwana w'umuntu abikwereka. You don't even need any human being to show you them. Amaso Imana yaguhaye Your eyes alone. niyo agomba kukwereka gukomera kw'Imana. Your eyes alone are able, have the ability to show you how strong God is. Mureke kwitwaza ngo ibyanditse muri Bibiliya ngo ibyanditswe n'umwana w'umuntu. Haleluya. Don't make an excuse and say that what was written in the Bible was written by a human being. Ayo maso Imana yaguhaye azagucira urubanza. The eyes that God has given you will judge you. Kuko arakwereka gukomera kwayo. Haleluya. Because your eyes show you how strong God is. Mu Gifaransa mudusomere Ezayi 40 versets 12 et 14. Qui a mesuré les eaux dans le creux de sa main, pris les dimensions des cieux avec la paume, et ramassé la poussière de la terre dans un tiers de mesure? Qui a pesé les montagnes au crochet et les collines à la balance? Qui a sondé l'esprit de l'Éternel et qui l'a éclairé de son conseil? Avec qui a-t-il délibéré pour en recevoir de l'instruction? Qui lui a appris le sentier de la justice? Qui lui a enseigné la sagesse et fait connaître le chemin de l'intelligence? Amen. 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 Ninde wigeze kugera amazi y'inyanja ku rushyi akageresha ijuru intambwe z'intoki akabona indengo yajyamo umukungugu wo ku isi agashyira imisozi mu gipimo n'udusozi akatugera mu mizani. Haleluya. Amen. Who has measured the waters in the hollow of his hand, measured heaven with a span, and calculated the dust of the earth in a measure, weighed the mountains in scales, and the hills in a balance? Ibi ni ibimenyetso byerekana gukomera kw'Imana. Haleluya. Amen. These are the facts that show the greatness of God. Uko turi aha ngaha nta muntu utari wagera kuri Meri ku nyanja. Just as we all are here, none of us has not been able to go to the sea. Sinzi niba hari umunyabwenge ushobora kumenya amakibe ari muri iriya nyanja. Haleluya. I don't know if there is a wise man that can know the cubics that are in the sea. Icyo ni ikintu kitwereka gukomera kw'Imana. That is what shows us the greatness of God. Ijuru nta muntu utabona ijuru.
The heaven, no one doesn't see the heaven. nta muntu wigize ngo guteresha intambwe intoki ngo amenye uko ijuru ringana. It is written that no one has been able to measure with the hand and see how big the heavens are. Ikindi cya gatatu ngo umukungugu. The third is the sand. Nta uzi umukungugu ukwiriye isi yose ukungana. No one knows the measure of the sand that fills the earth, how much it is. Ngo hari imisozi hari n'udusozi. There are mountains and there are hills. Ibyo byose ni Imana yabiremye. All that was created by God. Ibyo ni ibimenyetso byerekana gukomera kw'Imana. All those are facts that show the greatness of God. Mumaze iminsi mubona ko hari ikirunga cyarutse. You have seen of recent that there was a volcano. Mu gihe gihugu There was a volcano. Hari muri Espagne igihugu ikirunga cyararutse. In Spain there was volcano fire. Tubona biba tukabona byihagarika ntaga tuzi uko bigenda. We see it happening and we see it stopping itself. We don't know how it starts or how it ends. Nta muntu ufite kugihagarika. No one can stop it. Nta nuzi n'igihe kigomba kuzamara. And no one knows how long it will take. Imana itugirire neza. The Lord help us. Ibi ni ibimenyetso wibonera n'amaso yawe bikwereka gukomera kw'Imana. Ntago ugomba gutegereza ko pastor abikubwira. All these are facts that show the greatness of God without waiting for the pastor to tell you about them. Nibyo bigomba gutuma utinya Imana. That is what should make you fear God. Hari umwuka bari kutubwira ahangaha. There is a spirit they are telling us here. Imana iha ubwoko bwayo. The spirit that God gives to his people. Sinari numva umuntu umenya ukuntu uwo mwuka ushiramo cyangwa se ushobora kumenya quantity buri muntu afite ahumeka. The kind of air that we breathe, no one can know the amount, the quantity of it, how much you should keep and how much you should breathe out or in. Tuvuka dufite uwo mwuka ariko iyo Imana iduhamagaye nta wuhagarika ngo nta umenya ukuntu ugiye. We are born with the air that we breathe, but when the Lord calls you, no one can know how that air disappears. Kandi nta n'ikintu dufite cyawurampurasa kugira ngo wa muntu wavuyemo akomeze abaho ubuzima yari afite. And we have nothing that can replace that air so that that person who has stopped breathing can continue to be alive. Ibyo bikwereke gukomera kw'Imana. That all that shows you the greatness of God. Bene data ntacyo tuzireguza mu maso y'Uwiteka. We have nothing whatsoever as an excuse to show in front of God. N'ubu utabasha gusoma ijambo ry'Imana, even the disability to read the word of God, the inability, hari ibimenyetso Imana yashyizeho kugira ngo uyitinye kandi uyubahe. There are facts that God has put in front of you for you to fear him and to revere him. Ngo ninde yigeze kugisha inama kandi ninde wigeze kumwigisha akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera, akamwigisha ubwenge, akamuha n'uburyo bwo kwitegereza. Says, who has directed the Spirit of the Lord, or as his counselor, and taught him? With whom did he take counsel, and who instructed him and taught him in the path of justice, who taught him knowledge and showed him the way of understanding? Reka gusinzirizwa n'iby'isi. Don't be blinded by the things of this world. Waravutse urabisanga. You were born and found it all there. Kandi uzabisiga. And you will leave it behind. Ibiri kuri iyi si ni ubwenge bw'Imana. What is present in this world is the wisdom of God. Iragusaba kugira ngo uyubahe uyemerere kuyobore. The Lord is requiring of you to fear him and to allow him to lead you. Reka bajye bakubwira ngo urakabya mu gusenga.
Let them tell you you exaggerate in your prayers. nuko wamaze kumenya ubwenge bw'Imana, wamaze kumenya Imana mu buzima bwawe. It is because you have known the wisdom of God and you have known God in your life. Imana itugirire neza. The Lord help us. Icyigisho cy'uno munsi, itandukaniro ryo kwiringira Imana cyangwa kwiringira abana b'abantu. The teaching of today is the difference between trusting in God and trusting in people. Imana yatwibwire ko nitwemera kwitwigisha, tukemera kugendera mu nzira zayo, ko urubyaro rwacu ruzaba rwinshi, ko tuzaba amahoro kandi izina ryacu rizaguma imbere y'Imana. The Lord has already told us that if we allow Him to teach and to guide us, He has promised us many descendants, He has promised us peace, and He has promised us that our names will never be cut off from before Him. Ntabwo Imana izakurinda itakuzi. The Lord will not guide you if He doesn't know you. Emera kuyoborwa n'Imana. So accept Him to lead you. Ikwibwira ibimenyetso bikwereka gukomera kwayo. The Lord Himself has revealed the true facts that show you His greatness. Reka turebe abayoborwa n'ab'isi cyangwa se abayoborwa n'abana b'abantu. Haleluya. So we are now going to look at those who are led by the worldly people or the children of the world. Turaguma hano muri Ezayi. We shall Turajya mu continue. gice cya chapitre 30. Turasoma verset 1 jusqu'à 5. Ariko tukiri muri icyo gice muri iki gice cya 40, hari irindi jambo rigomba kukwereka yuko gukomera kw'Imana ariko kuzatuma gukunda Imana yacu no kwemera kuyoborwa nayo, ko ari byo bizatuma tugera mu bwami bwo mu ijuru. Ushobora kwiga igice cya muri Ezayi, tugobe muri Ezayi igice cya 40, turasoma umurongo wa 25. 26. Ezayi chapitre 40 verset 25 jusqu'à 26. À qui me comparez-vous pour que je lui ressemble, dit le Saint. Levez vos yeux en haut et regardez. Qui a créé ces choses? Qui a fait marcher en ordre leur armée? Il les appelle toutes par leur nom. Par son grand pouvoir et par sa force puissante, il n'en est pas une qui fasse défaut. Pourquoi dis-tu Jacob? Pourquoi dis-tu Israël? Ma destinée est cachée devant l'Éternel, mon droit passe inaperçu devant mon Dieu. Amen. Ngo nuko rero mwangereranya nande twahwana, ngo nikuwera abaza, ngo nimwubura amaso yanyu murebe hejuru, ninde waremye biriya agashora ingabo zabyo mu mitwe zose akazihamagara mu mazina, ngo kuko afite imbaraga nyinshi akagira amaboko n'ububasha, nicyo gituma nta na kimwe kizimira. Nta na kimwe kizimira. Haleluya. Imana yacu twakurikiye irakomeye, ntacyo tugomba kuyinganya nayo. Our God is mighty and we cannot compare Him to anything. Nababwiye ngo ntabyo dufite kwireguza, ntabwo ukeneye ko pasiteri akubwire ko Imana iriho, yahozeho kandi izahora, iriho kandi izahoraho. Haleluya. Just as I have told you, kukubwira ngo ubura amaso hindukira, kuko ubura amaso ni uguhindukira. Haleluya. Amen. So there is no excuse for you to deny that you cannot see the greatness of God, and you don't need a pastor to teach you about that. All you need to do is to open your eyes and see. Hindukire yo gukomera kwayo kugira ngo ubashe kubona ububasha bwayo n'imbaraga zayo. Haleluya. Turn around and just open your eyes and see the greatness of God and His power and His might. Ngo nta na kimwe ngo kizazimira mu maso y'Uwiteka. Haleluya. Nothing will be lost in the sight of God. Imana idufashe.
The Lord help us. muntu uzi ko wavutse uri kuri iyi si, You person who know that you have been born and you are on this world, umunsi w'Uwiteka uragutegereje. Haleluya. the day of the Lord is waiting for you. Amen. Imana itugire neza. Reka twongere twihute tugere kuri kiriya gice rimaze kubabwira chapitre 30 verset 1 jusqu'à 5. Still in Isaiah chapter 30, verse 1 to 5. Malheur, dit l'Éternel, aux enfants rebelles, qui prennent des résolutions sans moi et qui font des alliances sans ma volonté pour accumuler le péché sur péché, qui descend en Égypte sans me consulter pour se réfugier sous la protection de Pharaon et chercher un abri sous l'ombre de l'Égypte. La protection de Pharaon sera pour vous une honte et l'abri sous l'ombre de l'Égypte une ignominie. Déjà ses princes sont à Tsoan et ses envoyés ont éteint Anès. Tous seront confus au sujet d'un peuple qui ne leur sera point utile, ni pour les secourir, ni pour les aider, mais qui fera leur honte et leur opprobre. Amen. Amen. Ngo abana baba umutwe uravuga ngo kwiringira ab'isi nta mumaro. Abana b'abagome bazabona ishyano, niko Uwiteka avuga. Bagisha abandi inama batari njye, bakifatanya n'abandi baretse umwuka wanjye, kugira ngo bongere icyaha ku kindi. Abahagurukira kujya muri Egiputa batangishije inama kugira ngo bisunge imbaraga za Farawo, bakiringira igicucu cya Egiputa. Imana idufashe kandi tugirire neza. Ahangaha na abiringira abana b'abantu. Haleluya. Here it is those who trust in the people of the world. Bareka Imana ngo bareka Imana barangiza bakajya kwakira undi mwuka utava ku Mana. It is shown here that they desert God and they go to receive another spirit that is not from God. Bene data turi muri iyi si dufite imyuka ibiri. Brethren, as long as we are on this world, there are two spirits. Hari umwuka uva ku Mana. There is a spirit that comes from God. Hari n'umwuka uva kwa Satani. And there is a spirit that comes from Satan. Uwo mwuka uva kwa Satani uyoborwa n'ab'isi. The spirit from Satan is followed by the people of the world. Ahanga mwazabisoma Jean wa mbere igice cya 3 umurongo wa 8 kugeza ku 10. Hari abana ba Satani n'abana b'Imana. Here you will read it in 1 John chapter 1 verse 10. Anthony, tu peux lire 1 Jean Oui. chapitre 3 8 jusqu'à 10. Tujye kureba umwuka uva ku abana b'abantu n'umwuka uva ku Mana. We are going to look at the spirit that comes from the people, the children of the earth, and the spirit that comes from God. Celui qui pêche est du diable, car le diable pêche dès le commencement. Le Fils de Dieu a paru afin de détruire les œuvres du diable. Quiconque est né de Dieu ne pratique pas le péché, parce que la semence de Dieu demeure en lui, et il ne peut pécher parce qu'il est né de Dieu. C'est par là que se font reconnaître les enfants de Dieu et les enfants du diable. Quiconque ne pratique pas la justice n'est pas de Dieu, non plus que celui qui n'aime pas son frère. Amen. Amen. Hari abana turi muri iyi si, hari imyuka ibiri, hari umwuka uva ku Mana, hari n'umwuka uva ku bana b'abantu. So as we are still in this world, there are two spirits. There is a spirit that comes from God and there is a spirit that comes from the children of the earth. Umwuka uva ku Mana wirukana icyaha. The spirit that comes from God sends away evil. Umwuka uva kuri Satani utuma abantu bakora icyaha. And the spirit that comes from Satan makes people to sin. Ngukora icyaha ntago aba ari umwana w'Imana. He who sins is not a child of God. Yesu yaje muri iyi si aje kuduha agakiza.
The Lord Jesus came on this earth to give us salvation. Yesu yaje muri iyi si kugira ngo tuzahabwe ubugingo buhoraho. Jesus came on earth for us to have everlasting life. Aha nagira ngo mbasobanurire ko hari imyuka ibiri. Here I wanted to explain to you that there are two spirits. Umwuka uva ku Mana ukora ibyiza. The spirit from God does good. Umwuka uva kuri Satani ukora ibyo gukiranirwa. And the spirit from Satan does what's evil. Aho ijambo ritubwiye ko twirukanye umwuka uva ku Mana, twimika umwuka w'abana b'abantu. The word has told us that we have sent away the spirit that comes from God, and we have crowned the spirit that comes from the sons of men. Uwo mwuka uva ku bantu udusunikira gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. That spirit that comes from human beings pushes us to do what is detestable in the eyes of God. Imana idufashe kandi tugirire neza. May the Lord help us. Kuri iyi si hari abayoborwa n'ab'isi biringira imbaraga. Ahanga mu ijambo tuvuga imbaraga zo kwa Farawo cyangwa igicucu cyo kwa Farawo. Here the word has shown us that the people who trust in the spirit or in the power of the evil one, they trust in the powers of Pharaoh or his shadow. Izi mbaraga ni ubushobozi kwizera umwana w'umuntu. And this kind of power is the ability they put the ability they see in the Son of Man. Ukumva niba president ari papa wari president, and you hear that if your father is president, ukumva wagezeyo, you feel you have reached. Wakumva papa wari director, and if you feel that your father is director, ukumva byose urabifite. If your father is a director, you feel you have everything you need. Hari abantu bimiye imbaraga ziva ku Mana, bimika imbaraga z'ab'iyisi, zibika imbaraga zo kwa Farawo. There are people who have dethroned the power of God, and they have enthroned the power of Pharaoh. Izi mbaraga zo kwa Farawo ni ukwiringira ubushobozi bw'umwana w'umuntu. The power from Pharaoh is trusting in the ability, in the power of the Son of Man. Iki gicucu cyo muri Egiputa, and the shadow from Egypt, ni ubutunzi bwo muri iyi si. Is the wealth of this world. Abantu basinzirwe n'ubutunzi bwo muri iyi si. People are slumbering because of the wealth of this world. Umuntu yumva ko afite ama etage, yumva ko afite mu mufuka haremereye, yumva ko konti iremereye, akumva byose arabifite. Depending on the wealth you have, the houses, the heavy weight, the heavy account, it makes you feel you have everything. Ibyo byose nta mumaro bimaze mu maso y'Uwiteka. All that is nothing. Ibyo byose bizagukoza isoni. All that will only bring you shame. Ibyo byose wiringiye, ibyo byatumye umwuka w'Imana kuvaho. All that has made the Spirit of God to depart from you. Ukishingikiriza ubushobozi ufite. And you have leaned on the ability that you have. Ukishingikiriza ubutunzi ufite. And you leaned on the wealth you have. Ibyo byose uzakorwa n'isoni. All that will only bring you shame. Imana yatubwiye bya bimenyetso bikomeye. The Lord has showed us the very strong facts byerekana gukomera kwayo. That show his greatness. Umunsi uwo mwuka uzaba utakiwufite uva ku Mana. When you don't have the Spirit of God anymore. Papa we niwe ari ministre, ntago azawutangira, ntago bamenya aho uciye ngo wongera ugusubizo cyangwa atanga ikiguzi. Even when your dad is a minister, you cannot know where that
all you had has gone. ntabwo bivuga ko iby'isi tutagomba kubishaka. It doesn't mean that we should not look for the things of the world. Tubishaka ariko tuyoborwa n'Imana. Let us look for it, but being guided by God. Kugira ngo dukomeze kuba mu mahoro, so that we may continue to be in peace. Kugira ngo tubashe kuba benshi kuri iyi si, that we may multiply on this earth. Kandi izina ryacu rihore mu maso y'Uwiteka. And that our name may continually be in the presence of God. Rihore imbere y'Uwiteka. That our names may continually be in the presence of God. Mwishingikirize bwo muri iyi si, ukuntu ntaho buzatugeza, ntaho buzatugeza, nta nubwo buzabasha kudukiza ku munsi w'Uwiteka. We are going to look at this fact that the wealth of this world will not save us at the day of the Lord. Iki gicucu cyo muri Egiputa, this shadow of Egypt, izi mbaraga za Farawo twishingikirije, this power of Pharaoh that we lean on, tugiye kureba ukuntu byose bizadupfira ubusa imbere ku munsi ukomeye. We are going to see how all that will be useless on that very hard day. Hari ukuntu umuntu ajya yiyumva akumva arakomeye, akumva ntazakenera undi, akumva nta n'ikintu ashaka, akumva we arishoboye. There is a state where someone reaches and they feel they have everything and they will not need anyone and they feel they are able to handle everything by themselves. Reka tujye muri Zefani. We are going to read Zephaniah. Zefani turasoma igice cya mbere, chapitre 1. We are going to read chapter 1 of Zephaniah. Chapitre 1 versets 2 et 3. Chapter 1 verse 2 and 3 Zephaniah. Je détruirai tout sur la face de la terre, dit l'Éternel. Je détruirai les hommes et les bêtes, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, les objets de scandale et les méchants avec eux. J'exterminerai les hommes de la face de la terre, dit l'Éternel. Amen. Amen. Ngo Uwiteka aravuga ati, nzatsembaho ibintu byose biri ku isi, nzatsembaho abantu n'amatungo, nzatsembaho ibiguruka mu kirere n'amafi yo mu nyanja, n'abakiranirwa n'ibisitaza byabo nzaca abantu ku isi, niko Uwiteka avuga. Imana idufashe. The Lord help us. Muntu wiringiye igicucu cya Egiputa, muntu wiringiye ubutunzi bwo muri iyi si, muntu wiringiye imbaraga z'umwana w'umuntu. The person that is trusting in the power of Egypt or in the shadow of Egypt or in the power of a human being, nta kintu kizagukiza mu maso y'Uwiteka. All that will not save you in the eyes of the Lord. Imana idufashe kandi twambike imbaraga no kuyihanga amaso and equip us with strength to focus on him. Nta na kimwe utunzi kizagukiza mu gihe tubaho Uwiteka. There is nothing that you possess that will ever help you if you don't honor God. Niba ushaka uvuke mu muryango w'abakomeye w'abami, ntabyo bivuze mu maso y'Uwiteka. Irrespective of where you are born from, in the important families of kings, all that is nothing in the face of God. Reka mbere ku muti kugira ngo tuzabeho neza kandi tuzagira iherezo ryiza. So I'm going to give you the antidote for us to live well and have a good ending. Turarisanga muri Zefani igice cya kabiri. Icyo Uwiteka dushakaho, waba umukire cyangwa umukene. We are reading it in Zephaniah chapter 2.
Zéphanie, chapitre 2, verset 3. Chapter 2, verse 3. Cherchez l'Éternel, vous tous humbles du pays, qui pratiquez ses ordonnances, recherchez la justice, recherchez l'humilité, peut-être serez-vous épargnés au jour de la colère de l'Éternel. Amen. Mushake Uwiteka mwabagwaneza bo mu isi mwese mwe bakomeza amategeko ye, mushake gukiranuka, mushake no kugwa neza, ahari muzahishwa ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka. Haleluya. Amen. Abakuru, abakomeye, abana batoya, abasaza n'abakecuru, The mighty, the older, the young, the old men and the old women, turasabwa gushaka Uwiteka. we are required to seek the Lord. Minisitiri arasabwa gushaka Uwiteka akiranuka, akora ibyo Imana ishaka. The minister is required to seek the Lord by doing what the Lord wants. Perezida nawe aratangarizwa, iri ni itangazo. Even the president is being alerted because this is an announcement to the president to seek the Lord also. Kuri hano kuri iyi si, uzi ko wese ari kuri iyi si, Everyone who knows that they are on this earth agomba gushaka mu maso h'Uwiteka, ukiranuka, ugwa neza, wera imbuto nziza, ugendera mu mategeko yayo. You are required to seek the face of the Lord by living righteous, by being godly and bearing good fruit. Imana ibagirire neza kandi bafashe, ibambike imbaraga. The Lord help you, Tubonye the Lord equip you with strength. tubonye itandukaniro rya ab'isi n'ab'ijuru, ab'isi n'abayoborwa n'Imana. We have seen the difference between the worldly people and those that are led by the Lord. Two gukerezwa n'iby'iyi si, ahubwo duharanire kuzagera mu bwami bwayo. Let us not be delayed by the things of this world, but endeavor to enter into the kingdom of God. Imana itubwiye ko buri muntu wese agomba kuyishaka kandi afite umwete. The Lord God has told us everybody must seek Him diligently. Ibyo by'amatitire n'ibiki byose dutunze kuri isi bigomba kuza inyuma, Imana ikatujya imbere inzira, ikatwereka inzira tugomba gucamo. Everything that has to do with titles must all fall behind. I will only allow God to lead us and show us the way we should take. Niba warishingikirije umwana w'umuntu, ijambo rirakubwiye ngo ugarukiraho. If you were leaning on a human being, the word of God is telling you to stop there. Wemerera Imana yawe kugira ngo ikuyobore muri uru rugendo. And allow God to lead you in this journey. Imana ibagirire neza kandi ikomeze kubambika imbaraga. Amen. Muri iki gihe mwambaye umubiri, the Lord help you and the Lord continue to help you in this time when you are still in the flesh. Icyo nkundira Imana yacu izi intege zacu. The reason I love our God is because He knows our weaknesses. Kandi ikamenya n'umutima uyishaka. And He knows a heart that yearns for Him. Imana ibahe umugisha. Amen. The Lord bless you. Hallelujah.